ushaka kumenya amateka y'abanditsi b'ibitabo baba hano mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku isi yose. And it's more powerful than a fist can ever be. Every time I sat down to write, I could rise above the walls of this prison. In the introduction of Chinua Achebe's Things Fall Apart, readers meet the main character Okonkwo, who gained fame and respect by winning a wrestling match against Kurikira ikiganiro isomero kuri Radio ISANGANO. Twimakaza umuco wo gusoma, wo soko y'ubumenyi. Iki kiganiro ntikikagucike. Ibe byiza kuri uteze amatwi Radio ISANGANO, aho waba uherereye hirya no hino uteze amatwi radio yawe Radio ISANGANO. Uratwumvira ku murongo w'104.9 FM, ukatwumvira kuri murandasi wanditse wa3 akadobo Radio ISANGANO akadomo.com no ku nkoranabuhanga ya Radio Garden. Indanga kiganiro wayumvise umaze kuyimenyera amasaha nkaya, iminota nkiyi, ari umwanya w'ikiganiro isomero ugezweho na Radio ISANGANO. Uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira n'umwanditsi Emmanuel UWIMANA, umwe mu banditsi bamaze kugira izina ry'igihagararo gishinguye mu kwandika ibitabo bigaruka ku mibanire y'abantu n'abandi mu muryango mugari w'abantu. Emmanuel UWIMANA uyu munsi kuri Radio ISANGANO niwe twagutumiriye kugira ngo akubwire byinshi ku gitabo yanditse cyitwa Ikiguzi cy'Imbabazi. Ese Ikiguzi cy'Imbabazi ni iki? Nkuko yabyanditse, ni iki umuntu ashobora gukorera uwamubabariye, ni ryari se ashobora kubabarira? Ubundi se hari impamvu umuntu afite yo kutababarira? Inyungu yo kubabarira ni iyihe? Byose nibyo uri buze kumva muri iki kiganiro isomero, aho tugiye kuganira ku gitabo cyitwa Ikiguzi cy'Imbabazi cyanditswe na Emmanuel UWIMANA, kandi tukaba turi kumwe kuri mikoro za Radio ISANGANO. Tuguhaye ikaze rero uduteze amatwi aho wabuherereye hose, tuguhaye ikaze uburyo waba wakoresheje bwose kugira ngo uduteze amatwi, tuguhaye ikaze nanone kandi Emmanuel UWIMANA kuri mikoro za Radio ISANGANO. Nje wagutegura ikiganiro isomero nkuko bisanzwe, nitwa Jean de Dieu MUTABAZI. Ya murakoze cyane, nitwa Emmanuel UWIMANA cyangwa se batazira Emmy Sympa. Nkaba rero ndi umwanditsi w'ibitabo bitandukanye cyane bibanisha umuryango nyarwanda. Muri make nge Emmanuel UWIMANA cyangwa Emmy Sympa navutse ku itariki 25 z'ukwa 12 1987. Urumva ndafite imyaka hafi 36 already nayigejejemo 35. Nkaba rero amashuri abanza narayize kuri école primaire ya Sanza mu karere ka Karongi. École secondaire nayize aho bita Nyamishaba ni ku Kibuye naho mu mujyi, ndetse nza gukomereza muri école secondaire ya Mubuga naho ni ku Kibuye. Nza no gukomereza primaire nako secondaire nza kwirangiriza muri école secondaire ya Nyange hari abita ngo mu Ntwari, niho narangije secondaire. Université rero nayize muri Université y'Igoma iyo bita Inike, nza kuyikomereza muri Université ya IPB Byumba, ari naho narangije mu 2013. Nza rero none gukora izindi bita ngo ni professional courses mu byerekeranye na management, ubwo ni ubunyamwuga mu icungamutungo. Mfite rero iyo mpamyabushobozi navanye muri University of Kigali mu 2019, aho ndi umucungamari w'umunyamwuga. Ubu rero currently nkaba nyine nkuko nabivuze ndi umugenzuzi w'imari ya leta mu kigo kimwe cya hano mu Rwanda. Nkaba rero ndi umugabo wubatse ufite abana 2 b'abahungu n'umudamu, tukaba dutuye mu karere ka Rwamagana, nkaba nkorera i Kigali. Emmy, tugusanze hano ku isomero Kigali Public Library, ubwo ni isomero rusange ry'umujyi wa Kigali. Dusanze ufite ibitabo bitandukanye imbere yawe, ariko kandi wakize n'imbere yawe ni naho imbere yanjye hari igitabo cyitwa Inzozi z'urukundo, Ikiguzi cy'Imbabazi, ibikomere byawe byanteye gukomera, isano isumba iy'amaraso.
kuba ngusanze hano mu isomero rusange ry'umujyi wa Kigali ahari ibitabo byinshi, kuba nkusanganye ibitabo nawe ubwawe wiyandikiye bishobora gutera amatsiko uteze amatwi Radio Isangano, akaba yakwibaza ati se ubundi Emmy ni iki cyamuteye kwinjira muri uwo mwuga wo kwandika? Murakoze cyane. Burya mu Kinyarwanda baravuga ngo umuntu atanga icyo afite. Rero kuba nkunda kwandika cyangwa se nkunda gusoma, ubwo bumenyi nkura muri ibyo bihangano bitandukanye by'abandi, kunganira n'abantu benshi batandukanye, cyangwa se n'ubumenyi umuntu aba afite ku giti cye, aba yumva atabyiherera na wenyine, ahubwo yabisangiza abandi. Icyo kirezi wamenye, wagiriwe ubuntu bwo kumenya iteka iyo ufite iyo mpano, reka mbyite gutyo, uba wumva utayipfukirana, umugani w'abandi ngo urenzeho, ngo ucane itara ngo urenzeho intonga, ahubwo uba wumva urwo rumuri ufite rwamurikira n'abandi bakamenya ibyo bintu byinshi byiza. Nk'uko rero wowe umaze kubivuga, iyo mpano yo kwandika, urwo rumuri wamenye ryari ko rufite, wumva urabikomoye kuki ryari? Urwo rumuri rero namenye ko rufite mu 2010. Ubu tuvugana hashize imyaka 12 ndimo gukora, ndimo kwandika. Niyo mpamvu ureba umaze kuvuga ibitabo 5, ariko hari n'ikindi cya 6 cyitwa Umurunga w'urukundo, nacyo nasohoye gisanga ibingibi. Hakaba n'ikindi nanone cyo ntari nabasha gutunganya neza cyitwa Ubuzima mu muryango, ni nacyo natangiriyeho. Rero maze kumenya ko iyo mpano nyifite, nagerageje none uko ugenda wandika kimwe ni kuryoherwa, ukavuga ati ubundi iyo utangiye kwandika ku bantu wenda batarabikora, ni nko kugira inspiration. Nuvuga ngo iyo utangiye kubikora wumva ibintu bitekerezo byinshi byisukiranyije, kandi mu kwandika bisaba yuko topic wafashe ariyo ukomeza kuvugaho. Hari gihe rero ko wandika igitabo kimwe uhita wumva uvuga ati haje n'iki ngiki gishamikiye ku cyo wari urimo kwandika. Uko ugenda ukora ubushakashatsi, uko ugenda usoma, ukavuga ati okay, n'iki ngiki no ni topic n'utanzayivugaho. Buhoro buhoro rero bigenda byisukiranya ukakurushaho kuryoherwa. Ni muri ubwo buryo rero nahisemo iyi nzira yo kugira ngo ibitekerezo mfite, ibyo bintu mbona byiza bishobora gufasha abagenzi banjye muri societe, nkuko wagiye ubibona muri izi title z'ibitabo, ni ibintu by'imibanire y'abantu n'abandi mu muryango tubaho buri munsi. Iki gitabo Ikiguzi cy'imbabazi kucyita gutya wabitewe n'iki? Iki gitabo impamvu nakise Ikiguzi cy'imbabazi gishingiye ku nkuru y'urukundo iri muri kino gitabo, aho usanga, aho navugaga yuko hari yuganira n'abantu batandukanye baba mu muryango, umuntu akakubwira amateka y'ubuzima bwe, abantu bamuhemukiye, uburyo ibibazo bivuka, bimwe bikavaho ubundi bindi bigasukiranya bikisukiranya, umuntu agahemukirwa n'abantu barenze benshi, ariko akanga, agakomeza akabababarira, agakomeza kubaho. Rero nashaka kwigisha abantu nti ubuzima bwose waba urimo, ibibazo byose wahura nabyo, abantu bose baguhemukira nubwo baba babizeye, ariko bakaguhemukira ukagira deception, nta mpamvu yo kwiyahura no kwiyanga ngo wumve ko ubuzima bwarangiye. Ahubwo nabwiraga abantu nti urugero nashyizemo hano rw'abantu batandukanye bahemukiwe ariko bakaza gutanga imbabazi, ni urugero buri wese ushobora kuba afite amateka asa n'ay'aba bantu mvuga hamwe iyi nkuru, uwo bita Mbabazi. Mu bantu mvuga hano harimo Mbabazi, ndetse Umurungi nuwe nako Umurungi na Keza. Mvuga mwino nkuru ni abantu bafite amateka menshi, bahuye n'ibibazo bitandukanye, ariko baza kugira imbabazi. Kwanza barabanza bazigirira nabo bandi bari barabahemukiye, bakomeza kubaho. Rero nashaka kubwira abantu nti ibibazo byose waba urimo, wowe uzabana, ushobora kuba ubana n'umuntu wababajwe, ese umufasha ute gusohoka mu ibyo bibazo? Ese wowe wababaje cyangwa wababajwe, wasabye imbabazi, ikiguzi cy'imbabazi kuri we ni ikihe? Rero iyo nkuru yose mvuga mu iyi nkuru ni inkuru y'urukundo, inkuru ndende, igaruka ku kiguzi cy'imbabazi. Abantu benshi rero nshobora nanjye kubaza tugitangira kino kiganiro, ese wo muntu wagusabye imbabazi wamwishyuye iki? Uwo wahaye imbabazi se yakwishyuye iki?
noneho nitumara kumva neza ibikubiye mwino nkuru byanze bikunze uraza kumva icyo mvuga nawe umenye ikiguzi uzajya utanga cy'imbabazi. iyi nkuru muri make yishingiye kuri bande kandi ni gute imbabazi hagati yabo zagaragaye muri make? Muri make rero iki ni igitabo nanditse ngendeye nanone ku mateka by'abantu tubaho mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Ni inkuru ntangira mvugamo yuko uyu mwana w'umukobwa nise nise umurungi mwino nkuru. Ntangira mvuga uburyo yisanze mu muryango. Papa we yari umusirikari, ubwo bari mu gihugu papa we yaje kujya mu ntambara, birangira mama we avuye mu gihugu bari barimo aza mu kindi gihugu. Papa we yasigaye ku rugamba, mama wazana n'abana 5 bavukanaga n'umurungi. Bageze muri icyo gihugu rero barasafaringa, barakubitika kuko nta murima bagiraga, nyina nta kazi yagiraga. Papa wabo aho yarari ntiyabashaga kohereza icyunganira umuryango, abana barateseka. Mama wabo rero abonye bimukomeranye abana 5 kubarera nta kazi ugira, yigira inama yo kohereza abana mu miryango. Afata umurungi rero amwohereza kwa nyina wabo. Umwana ageze kwa nyina wabo yari umwana ufite imyaka 7, umwana w'umukobwa. Agezeyo umugabo wa nyina wabo akajya amufata ku ngufu ku myaka 7. Ariko umwana yashaka kubivuga, umugabo wa nyina wabo akamubwira ati uzara mu kupfu ukopfuye nzaguca umutwe. Umwana bana no arahohoterwa, abana nibikomere adafite n'uburenganzira bwo kujya kubwira nyina wabo ibimukorerwa. Ariko ikindi kiyongereho, nyina wabo nawe yiberaga mu tuntu twinshi dutandukanye, ntago yitaga kuri wa mwana. Umwana arateseka akajya yahirira ingurube akavoma, akora imirimo yose yo mu rugo kuko nta n'umukozi bagiraga. Byaje kurangira rero nyina wa mwana agarutse gusura umwana we ngo amenye uko abayeho, ahageze asanga umwana yaratesetse. Umwana mama we akimukubita amaso, umwana yaraturitse ararira, asanga utwende yambaye twaramucikiyeho, mbese yarabaye nabi cyane. Umwana araza hobera nyina, amukubita mu gituza, nyina ararira, na umwana ararira. Mama we afata icyemezo cyo guhita mutahana. Amugeje mu rugo, umwana nibwo yatoboye amubwira ibyamukorewe byose kuva yagera muri rwa rugo. Inkuru yacu naho itangirira, ngaragaza wa mwana w'umukobwa ufite wahungiye cyangwa bajyanye kwa nyina wabazi ko azafatwa neza, ariko yagerayo umuryango ukamumaritireta. Uyu mwana yaje gutanga imbabazi, yarazitanze. Yazihaye nde nande? Yazihaye nyina wabo taramwitayeho, na nyina w'uyu mwana ahaye imbabazi nyina wabo, nubwo byari bigoye, byafashe imyaka myinshi. Ikindi cya kabiri rero kiyongeraho, umwana yararezwe, nyina agera yaramubwira ati ntago nzongera kukurekura ngo njyane abana banjye bunaka, tuzajya tubaho naba ariko tubeho. Bacuruza utunyanya aho ngaho, bagira gute. Umwana ariga secondaire nako primaire, secondaire arayirangiza. Ageze muri secondaire niho atagize amanota meza, birangira noneho nyina amwohereje muri cya gihugu se yari yarasigayemo kugira ngo ajye kwigirayo. Agezeyo rero muri cya gihugu hari yakiriye intambara, birangira habaye intambara nyinshi mu mujyi yabagamo, baza kubafata, abasirikare baza gufata abanyeshuri bose bari muri secondaire kugira ngo bajye ku rugamba. Umwana nta yandi mahitamo yari afite, gusubira iwabo ntibyari bukunde aho nyina ari, kugenda ntibyemeraga. Aravuga ati rero kama mbaye no kujya mu gisirikare, aho kugira ngo njye kuba bamfate ku ngufu kanjye mu gisirikare. Yumvaga ko yari yakurikiye amasomo y'ubuganga, yaravuga ati nindamuka ngiye mu gisirikare kuko nize ubuganga ntago bazangira kuri front line mujye gufesinga, ahubwo nzaba ndimo kuvura inkomere zo ku rugamba. Koko nkuko yari yabitekereje biramuhira, binagenda neza. By the way, finally nyuma y'igihe nibwo ageze ku rugamba yabonye ibintu bibi bikorerwa ku rugamba, ndetse umuntu wari ukuriye urugamba aza gukomereka, bamubwira ko ari ugomba kumwitaho. Amwitaho, aramuvura, akaba ari utanga amabwiriza cyangwa uhabwa amakuru yaturutse ku rugamba, asa naho yungiririje wa muntu wari uyoboye urugamba. Hashize igihe nawe amaze koroherwa, aramubwira ati rero kunyitaho gusa ntago bihagije, ugomba no kumenya ibindi. Nawe birangira amugize umugore we ku ngufu. Ni igikomere kindi cyaje kiyongera kuri ibyo. Arabyakira, aravuga nyine yumvaga nta yandi mahitamo, ariko cyari igikomere ntago yarabyishimiye. Nyuma y'icyo gihe rero
byaje kurangira nawe amukunze amubwira ko urugamba nirurangira bazakundana bazabana. Urugamba ruza gucogora, asaba ko yava mu gisirikare agasubira kujya kurangiza amashuri yarageze mu wa 6 asubirayo, ariko aza gusama. Asamye asuma kuri wa mushuti baramubwira ati narasamye. Umugabo ati tuzabana ntugire ikibazo, genda witegure rwose nanjye ngiye gutegura ubukwe. Umunsi wo gusohora invitation wa musheri we asohora invitation iriho undi mukobwa utari wa wundi. Ni igikomere cyasabaga imbabazi. Uwo muntu mvuga hano muhaye izina ryitwa Sugira, uwo musheri we. Nyuma y'igihe rero ndimo kwihuta kuko yenda iminota y'ikiganiro ni mike kuko inkuru ni ndende. Byaje kurangira uyu mwana w'umukobwa yumvishe iyo nkuru yahise yikubita muri koma. Yaguye muri koma, anatwita umwana yinda inkuru, amara igihe kinini ari mu bitaro. Ageze mu bitaro rero niho hahurira n'undi muhungu nise Mbabazi wamuvuraga, yumva amateka ye, imibabaro yahuye nayo, agerageza kumubabarira atanamuzi, amwitaho kuko nta n'umurwaza yari afite muri icyo gihugu, amuherekeza kuko yari yaragize n'ihungabana, anatwite aramuherekeza amuvana muri bya bibazo. Nyuma y'igihe anamushakira akazi, yaramubabariye nyamara atanamuzi, aramubabarira aramuherekeza amusohora muri bya bibazo, baza gukundana, yewe bapanga no kuzakora ubukwe. Hagati aho nyuma igihe cyo gukora ubukwe kigeze, ajya kumva yumva wa muntu wari waramujugunye aramuhamagaye ati bite usigaye ubahe ko nakubuze, ndimo kwihutisha inkuru. Undi aramubwira ati ariko kuki ugarutse mu buzima bwanjye, ko wantereranye, ko wangize nabi, uranshakaho iki? Undi ati njyewe ndagushaka byanga byakunda. Nyuma rero aza kumenya amakuru ye yuko wa mugabo yatandukanye na wa mugore bari barashakanye, nawe yarasanze yaramubeshye ko atwita umwana we kandi atari uwe. Sinzi niba inkuru urimo kuyumva. Ni ibinyama bihuye bigwiye bihuye bihwanye. Noneho aza kugaruka aje gusaba imbabazi wa wundi yahemukiye, kugira ngo byibuzemere ko babana, kuko yari yaramubonyeyo nk'intwari, nk'umuntu wamwiteyeho ku rugamba, akamuherekeza, akamuvura, akagira gute, bakagera n'igihe batsinda urugamba bakagira amahoro. Hagati aho rero ikintu gikomeye ni ikihe? Ikintu gikomeye cyabaye ni uko uwo Sugira yagarutse, ya nshuti ya mbere ya kera, amubwira ati nuramukubanye na Mbabazi nta buzima nta mahoro muzigera mugera nkiriho. Arangije icyabaye yaje kumushyiraho agatoto, aramushimuta, afungisha Mbabazi kugira ngo ashimuta umurungi, afungisha Mbabazi kugira ngo amwigarurire, kuko yari umuntu ufite imbaraga. Urumva umuntu wari umukuru w'urugamba, yari umuntu ukomeye. Nyuma y'icyo gihe rero umuntu wabanaga wari warakoranye n'umurungi witwa Keza, mvuga mwino nkuru, yaje kugirira ikigongwe Mbabazi bari barafungishije, kubera bari baramenyanye, nyirumva abasheri bakorana bari baramenyanye. Aza kujya gufunguza Mbabazi aho bari baramufungiye, akoresha uburyo amuvuganira ahantu henshi hatandukanye. Nyuma y'igihe noneho umurungi byarangiye abanye na Sugira ku ngufu, nubwo yari yaramuhemukiye, ariko ko nta yandi mahitamo yari afite. Yaramubwiye ati niba wanze kumbera umugore ubwo uri umupfu. Byanze bikunze yagombaga gutanga imbabazi kugira ngo abeho. Icya kabiri, Mbabazi yaje kubabarira Sugira, ababarira umurungi, nubwo batari baranamusabye imbabazi, by the way. Komeje rero iyo nkuru ntekereza ko ari naho irangirira. Keza yaje kubana na Mbabazi, umurungi abana na Sugira, anamubabariye, aferi irarangira. Inkuru yacu naho ngahwiri. Wowe udukurikiye rero muri iki kiganiro, ngira ngo wakomeje kumva nuko twihutaga kubera iminota y'ikiganiro, ariko inkuru yacu yitwa Ikiguzi cy'Imbabazi. Nkurikije ibintu mwagiye mwumvamo bigiye bitandukanye, harimo ibintu byitwa ibikomere byatewe n'abantu bana. Ibyo bikomere byasabaga imbabazi kugira ngo abantu bakomeze kubaho. Ushobora kuba ubana n'umwe muri aba bantu bakomerekejwe, ushobora kuba uri mu bakomerekeje umwe muri bari abantu ndimo kuvuga muri no nkuru, cyangwa ibisa n'ibi ngibi, kuko iyi ni inkuru tutavuga ngo ni true story, ni inkuru nyine fiction book, ni inkuru ishingiye ku byabaye ariko ishaka gutanga isomo. Waba wowe rero ukomeretsa abantu, umva ko birababaza mu rukundo,
turabizi henshi hano biraba. Wowe ukomeretswa rero ndakubwira ngo tanga imbabazi kugira ngo ubeho, kuko kubabarira njye narabyanditse mu kindi gitabo nise isano isumbiye amaraso. Niwo navuze ngo iyo ubabariye burya ni wowe ufite inyungu kurusha uwo ubabariye, kuko ni wowe bibuza amahoro iyo ubonye wa muntu cyangwa yumutekerejeho. Nyamara washobora no kutagusaba imbabazi, by the way ingero nyinshi turazifite, ariko wowe waba umubabariye niyo atazi gusaba ni wowe ufite ikibazo, kuko yarakubabaje yaranagukomerekeje. Burya umuntu ufite igisebe cyangwa wavunitse niwe ubabara, ariko uwakomerekeje undi we none se hari igikomere afite? Ntacyo. Rero mu magambo makeya ni uko inkuru imeze, ni nako yubatse. Ubwo yenda twakomeza nyuma. N'ikiganiro isomero tega amatwi ku cyumweru ku isaha y'isa 12:30 z'igitondo, kongera kugitega amatwi ku isaha y'isa 12:30 z'umugoroba wa kane. Umutumirwa turi kumwe ni Emmanuel UWIMANA bita Emmy Sympa. Turi kuganira ku gitabo Ikiguzi cy'imbabazi. Aha ngaha reka tugaruke ku mbabazi ubwazo. Gusaba imbabazi ni ryari umuntu yumva ko gusaba imbabazi byo ari ingenzi uretse no kuzitanga? Ubundi nkurikije amateka cyangwa se ubuzima bw'abantu batandukanye cyangwa se na siyanse uko bivuga, burya yo wumva ko wakosheje burya no gusaba imbabazi biroroshye, ariko yumva ko nta kintu wiyagiriza, nta kibazo ufite, gusaba imbabazi ntago bikunda. Ni nayo mpamvu dukurikije n'amateka yabaye mu Rwanda, nanashimira yenda komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, abantu benshi bakorewe jenoside barababariye nyamara batasabwa imbabazi. That is it. N'urugero rwiza. Kubera iki uwo muntu yababariye? Ubwo ngiye kutanga imbabazi atanazisabye. Nuko we yabanane no kumva ko hari umuntu umwikoreje umutwaro, nyamara wa muntu we nta mutwaro yikoreye, niwe uvunika. Nuvuga ngo rero ni byiza yuko beretse ko bisaba no kwigisha bikomeye, gusaba imbabazi ni ubutwari, ariko noneho gutanga imbabazi ni ubutwari okare. Nuvuga ngo sinzi niba ndimo kubisobanura neza. Gusaba imbabazi ni ubutwari rimwe, ariko gutanga imbabazi ni ubutwari inshuro zirenze imwe, kuko ubugiye mu cyimbo cy'uwaguhemukiye warangiza ukagaruka ukajya mu cyimbo cy'uwababariwe nako cy'uwababajwe, ukabona gutanga imbabazi. Ni bwikube kabiri rero. Rero sinzi imbabazi zifite uruhare mu isanamitima yakomerekejwe n'ibibazo cyangwa yakomerekejwe n'amakosa n'amafuti ku ruhande rumwe. Urakoze cyane. Ubundi twavuga ko imbabazi ni rwo rufunguzo rwatsa moteri, ni rwo rufunguzo rucana imodoka cyangwa ikinyabiziga, ni rwo rufunguzo rukwinjiza mu nzu nini cyane y'ibyumba byinshi bitandukanye. Nuvuga ngo iyo nzu akaba ari yiki? Iyo nzu rero ni urukundo. Nuvuga ngo mu yandi magambo ikiguzi cy'imbabazi nkuko mbirangiza mu gitabo ni urukundo. Nuvuga kandi urukundo nkuko mbigarukaho mw'ibyo bintu bitandukanye n'ibikomere twagiye tubona n'ibyo navuze mu nkuru, nta kiguzi na kimwe ushobora kubona wavaruriza mu mafaranga cyahwana n'izi mbabazi abantu bagiye batanga, uretse urukundo, kuko ari rwo rusumba byose. Urukundo nyine nkuko tubizi muri bya bitabo by'iyobokamana, rubabarira byose, rwihanganira byose, ntirwihangara, bya bintu byose turondora bikubiye mu rukundo. Ugiye rero kubivaruriza agaciro k'imbabazi, aricyo kiguzi cy'imbabazi,
kumenya amateka y'abanditsi b'ibitabo baba hano mu Rwanda muri Afrika ndetse no ku isi yose. And it's more powerful than a fist can ever be. Every time I sat down to write, I could rise above the walls of this prison. In the introduction of Chinua Achebe's Things Fall Apart, readers meet the main character Okonkwo, who gained fame and respect by winning a wrestling match against Kurikira ikiganiro isomero kuri Radio ISANGANO. Twimakaza umuco wo gusoma wo soko y'ubumenyi. Iki kiganiro ntikikagucike.